yizere twigendere sibyo Ngezemo cyane amahoro. nuko ni karibu hano bisanga ariko se sheri ubwo koko wambabarira ntunjyanire uwo muntu mu buriri bwanjye koko ngo sheri gashirira amenyo sheri wawe njyewe sheri mfite n'uyu nguyu umurebe umwiteho kandi sinzi igihe numva yagize ikibazo muri uru rugo ndetse ko mujyanye mu buriri bwanjye njye nzajya ndara ugomba kurara hano muri salo kandi ntuzigere uryama mu ntebe zanjye dore zaranacitse sinzi n'ibiki ugomba kujya urara aho ngaho hasi ese ubu koko nakugisene iki nagukoreye twigendere mwihorere urugamba kubona ntari kubasha kubyakira gisa naho bazana abantu mu buriri bwanjye koko se ndarara gute kumva ariko mana yanjye koko ibi ni ibiki birimo bimbaho noneho ngo sindyame no mu ntebe agize kuzana umuntu mu buriri bwanjye bagiye kuryaba ntiyitaye n'ukuntu merewe uku nguku ngo ndyame ku itapi yewe nihanganiye byinshi naramwubashye bihagije noneho ibyo ntabwo nabishobora ndaziryamamo rwose akora icyo ashaka ubundi ni hahandi hanjye ndabona ntacyo nkiri kuramira ubwo reka nsenga niryamire witeka mana ugira neza mana ukomeye uri Imana ishobora byose mana aka kanya nciye bugufi imbere yawe kugira ngo mbabarire gukiranirwa kose kwangaragayeho mana mbabarire uko natekereje kose mbabarire n'ibyo navuze byose bidakwiye ariko Uwiteka Nyiringabo Imana mbere ya byose nkweretse runo rugo rwanjye ndakwinginze kugira ngo rwuzuze amahoro n'umutekano mana ndakwinginze kugira ngo uze undengere untabare urwanye ikibi zose ziri kurwinjirira uhagarike za derera ziri ku buzima bw'umugabo wanjye mu izina rya Yesu Kristo bimurwanya nawe ntuzubirwanye ndakwinginze kugira ngo uzushyigikire mu ruhande rwanjye ukomeze kuba umutima wo kwihangana no kunshyigikira ngaho ukomeze ubane natwe utegeke kandi uganze mu izina rya Yesu amen ariko zisheri koko umwamba bari basimukamo ikintu kwiyorosa kuko kw'imbeho nayiraramo nta kintu cyo kwiyorosa Umugore urashaka iki? ninde gusaba ishuka yo kwiyorosa Wisaba nkande? nuko nabonaga nyine naribona uko ndara muri ino Ngo ishuka isa neza uzayinsubiza ariko isa kumvishe nta kibazo nzabanza nyinshi kaza kwifata nyine nubwo yerekejwe n'amagambo ariko nta kundi nabigenda dore yuko nibura ryacyo arimo wumva ntabwo nemerewe kuvuga se nta kundi ko bro bimeze bite ariko ubundi wagapete wumbaze iki ese kera ko twajyaga inama uzanye umugore ibintu bitangira guhinduka ejo bundi ndashatse kubikubaza mbona urigendeye nta nubwo ugishaka utwikoza bimeze bite ikibazo ubundi ufite ni iki ni byinshi ariko icy'ingenzi nashaka kukubaza kumera ukaba warazanye umugore nkana ukamutwereka ejo nkaba narabonye warazanye undi uriya we none ni umushyitsi ni umugore bimeze bite abana b'ubu rwose mugira amagambo urimo ubaza ibintu by'abagore hari umugore nagusabye kuntungira
ese ubwo tubana mu nzu hano urumva nkubajije ubusa? ntuzajya umbaza ubusa, nta mugore musabye ngo ntungire, sibyo? Nta nama nakugisha mu bintu bijyanye n'abagore, ntuzajya ugira ikindi umbaza. ibyawe ko numva bitoroshye, reka mwihorere. Peti yumva nkubwire, nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, ibyo ngibyo ujye ubyihorera, sibyo? Ko kera twajyaga inama, ibyo ngibyo ujye ubyihorera, ujye umenya ko tutakingana. ntari sawa rero. ese navuga iki? Nizere ko ibyo nkubwiye wabyumvise. nabyumvisha ahubwo wa mugani reka nze narigendere kuko ndabona n'ubundi sawa. ibintu sinzi ukuntu usigaye witwara rwose. Nese ndi umugore n'umushyitsi? aho ubundi nakubwiye ngo iki? Reka nkureke, reka nanigendere. Abana b'iki gihe rwose ngiye basigaye bansetse. Nta soni urifashe uridumbukije urimo umbaza ibibazo nk'ibyo, nta soni murumuna wanjye. sisi ibyo nari ndi kukubwira nyine biracyari kwa kundi nta gihinduka. ariko ibyawe bundi bihora bidahinduka undi. wahora n'iki ubu noneho ugize imana usanze undi mugore bazanyemo hano adahari hano bivuze ngo hano muri uru rugo harimo abagore babiri n'umugabo umwe. mba nkubwira ibyanjye rero ukagira ngo ni ibintu byoroheje ukanyita umunyamafuti, ariko se n'iki wakora cyatuma bigera kuri urwo rwego? ako sisi reka nkubwire, umva kamugire inama. ngaho se sha mvamubwire ndashaka kugira ngo nza kujyana ahantu urumva kandi bazagukorera. Umva ni ahantu ariko nanjye umuntu yandangiye sindajyayo, ariko icyo nzi cyo mfite amakuru ahagije ko aho hantu bakora ibintu kandi bashobora guha umuti ushobora gutuma umugabo asubira kuri gahunda, wari ubizi? umva n'uwo mugore akamwirukana ejo mu gitondo ugasigara muri uru rugo uri wenyine. ariko muvandi ko nzi yuko iki iwacu badusize turikiri batoya, kutigeze uganira na mama ngo hari ahantu yigeze akurangira. ibyo bintu uba urimo uba warabivanye he? cyagiye biva mu bwana aho ngaho, uzi ko nubwo urimo kuruwangiye nkuruta mu bwenge. narangije kubyumva. iri iki uri kumva? ubwo ni muri ba bapfumu kandi ntabwo nese baguhaye umuti urugo rwawe rukagenda neza bigutwaye iki? urumva ari ibintu bikaze. niba ari abapfumu gumana njye ndasenga ntegereje ko yenda imana hari ikizakora, ariko ntabwo nshobora kujya muri abo bapfumu bawe rwose. niba ari izo nama zawe gumana ushya ndumva ukiri wa wundi. umva reka nkubwire, ubutaha ntuzongeye kumpamagara unzana mu bibazo byawe. mvuye mu rugo nje kukureba umbwira ngo ufite ibibazo, none ndi kukugira inama ntushaka kunyumva. ubundi se urashaka iki? sha yewe ndumva mwese mugiye nyine bireke. ubutaha nutekereza kumpamagara ujye ubyihorera, nutekereza ko hari inama nshobora kukugira uzabyihorere, kuko nimba nshobora kukugira inama ukabyanga. muvandi nizo nama zawe koko nawe? sawa njye ubu se babikoze bose bantuze bose hamwe tuba duturanye ntubazi ko bagiye se ntabwo urugo rwabo rukomeye. biriya bintu by'abapfumu bubakira ejo byashira n'ubundi urugo rukongera gusenya. umva wanga gusenga ugapfa, wakwanga no guterekera ugapfa, ubwo nyine ni akazi kawe ufite ibindi wishejekereje. nta bindi uretse imana yo mu ijuru. sawa umva ngerekana nigendere, mba numva ntazi amakode ufite aho ngaho rwose. niba ari izo nama rwose sinzongera kuguhamagara igenda. umva ujye umpamagara ungisha izindi nama ariko nta kibazo rwose. ubwo ndumva jyana inama zawe. abavandimwe b'iki gihe nabo ndabona nta kigenda. mwana nyagasani noneho ari umugabo nari nzi yuko nishingikirije sinyire inshuti nawe, ari umuvandimwe wanjye ariwe nari mfite nta mama nta data, nawe ndabona byanze use kuko nyagasani sinzi icyo nacumuye ku mwana pe. Allo? Allo? Oui. Bidesi. Ni byiza. Amakuru y'iminsi. Nta kigenda, yadiro ndabona byanze. Byanze gute se byagenze bite n'iki kirimo kigoranye? Umva umugore yanze kuva ku izima, nta kintu namukorera ariko nabonye yigize kasha. Kuko nta kintu nari gukora ariko ndabona byanze. Yakomeje kuremereza ibintu. Ahaha, n'uburokore bwinshi. N'uburokore bwinshi. Noneho niba iyi deal yanze, reka dukoreshe plan B nibwo plan A yanze. Plan B suzi ukuntu imeze se? Ego?
urumva rero ko ariyo tugomba gukoresha. Niba A yanze reka tujye muri B wenda tugerageze turebe ko ariho byakunda. Ho ndabizi bizakunda neza neza. kabisa. Noneho witegure urebe ukuntu uri buze kubigenza kandi ukaza kubikora neza ku buryo ibimenyetso bitaza kugaragara hanze. Ndabyumva. Wowe kandi nakubwiye ikibazo cy'amafaranga ntuzakigereho ikibazo kabisa. Icyo ngicyo cyo ngomba kugikemura mbere y'ibindi byose. Yego, uzakuba gatatu se? Umva wenda kubwira ari ntugire ikibazo cy'amafaranga. We banza ukore deal irangire, nimara kurangira neza tayari. Sawa. Sawa, ubwo uraza kumbwira icyo byatanze. Nabundi pastor nibyo nakubwiraga. Ahubwo burya haragiye hashize nk'iminsi ngahe mbona none hatahanye undi mugore. Yego. Biri kugenda bifata indi ntera pe. Ariko uribuka ko nari nabikubwiye nkubwira nti hari ibibazo bigiye kuza ariko Imana izakurengera. Wari wabimbwiye rwose ko hagiye kuzamo n'inshoreke ariko nyine buriya Imana impamvu babigaragaje mbere aba ari ukugira ngo wenda umuntu nanabibona azabashe kubyakira. Niko kubaho kw'abizera biraza tukabisimbuka kuko Imana iba yarabivuzeho mbere. Nuko bimeze nyine ni rwo rugamba ndimo. Naho bigeze nyine. Komeza kwihangana kandi ukomeze no gusenga. Gusa hari ubutumwa bwawe mfite. Imana yampaye kukugezaho, niyo mpamvu nari nakubwiye nkusange mu rugo nze nkubwire uko Imana yantumye. Yampaye umurongo wo muri Zaburi 12 umurongo wa 6. Avuga ngo aho Imana ishaka kwimanukira ikaba ku rugo rwawe, ikaba ku buzima bwawe. Haravuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro no gusuza umutima k'umukene, none ahangaha ndimanukiye. Ana ufite agahinda kenshi, ufite umubabaro mwinshi, ko ndagira ngo mbwire ngo Imana yo mu ijuru iramanutse kukurwanirira. Ya masengesho usenga hahandi urara Imana yarabibonye, kandi umugabo wawe azakira agakiza mu izina rya Yesu. Ndagira ngo nkubwire ngo komeza usenge kandi wizigira Imana. Muririmbyi umwe yararimbye aravuga ngo niseguye ukuboko kw'Imana isumba byose. Amarira yawe Imana irayazi. Komeza usenge, titiriza Imana. Kandi abashaka kuroga ntukaroga, ahubwo bazakuroga ariko ntibazakubona. Imana iraje kugira ngo ikubere maso. Kandi imigambi y'incakuri irimo gutegurwa muri iyi minsi uzayisimbuka. Kandi Imana igiye kwihesha icyubahiro umuryango wawe. Imana igiye kuza ku rushako rwawe, izerekana kugira neza kwayo. Imana ikomeze ikurinde kandi Uwiteka kugirire neza. Reka nkusabire umugisha. Data mu izina rya Yesu Kristo, ndongeye ndasengera runo rugo rwana. Reka imbaraga zawe zibabeho kandi ubutsinzi bwe bubagaragareho mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo nzongera guhura nawe ari muzima nzagushima ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Pastor, urakoze cyane. Urakoze. Imana iguhe umugisha. Mukomeze kwihangana. Uriya mugore ngiye kumukorera akantu. Cyangwa ntabucika. Raba ari umurama. Kabisa ndabukoze.